ಇರದುಕೊಂಡನು ಕೊರೆಯಾ ಮಿಂಕ ಮಿಸ್ ಜೆನಿಫ್ ನಾ ಇಟ್ಕೊಂಡೆ ನೀತ್ಕ ಇನೇಜ ಆಂಜೆಲ್ ನಿಕಿತಾ ಅದೇನ್ ಕೆಲ್ಸೆ ಇದಕ್ಕು ಮಂಗು ಮಕ್ಕಳು ಜಸ್ಸಿ ಮಿನಿ ಇನ್ನು ಕೊಚ್ಚೆ ಇಟ್ಕೊಚ್ಚೆ ತುಸನಸು ಮೆಹಂಗ ಕದುತ್ಕು ಇತ್ತು ಜುಮಾರಿಕ ಜಮಂತಾರಿ ಕತ್ತುವಾ ಬುರಾವೆ ಜಸ್ಸಿ ಸದ್ಯಂ ಬಂದ್ಯವಂದಿಕು ಮುಜೆಸಿವೆ Jadi mana gambiri, aru mana wawi wambiri, akaza asa guchani kori asa, amani kwa umvisu mezutemu mutima wawo. Right, tutubai kaze mchigandu chachu yu monsi, mi uteko ukulichiye Diaspora, class 250 TV, njeni tukwa tichara kawe ndela TK, Big Sister Mama Africa, changwa se Queen of the Mic. Tukiche kuri Galaxy Hotel, mchiyovuri, mmojua chigaini hoteli za chane, kwa chila na Nayombi, ushaka andi kutembela. Muna rebure njela zuba, navuga ijisenyi kumazi, wejela Galaxy Kivu Hotel, na kutuka kwa chila neza kandi chane. Muko na yababu gerero, njeni TK, tuwaza njela ibigandu vitandu kanyi, kuri Diaspora, class 250, banza ukore subscribe kugira ngo tugeze ibiganiro byacu by'umunsi kuwundi tuganira n'abantu batandukanye tukaganira n'ibya mama rero tukaganira n'abatugezaho imikino itandukanye abafite ubuhamya abatangiza ubuhamya bw'ubuzima bwabo ndetse n'ibindi kugira ngo murabona ko twikiranye n'umuryango mwiza kandi mugari turi kumwe n'abana babiri Nicole ndetse na Anikita hamwe na mama wabo mama Nicole karibu murakoze cyane amakuru amakuru ni meza ikaze kuri TV yacu murakoze cyane turakwakiriye turagira ngo tuganirize abadukurikiye muri ako kanya ariko by'umwihariko aba bana muri hano babiri bafite impano arizo tubazaniye mbere yuko tugera kuri izo mpano zabo reka banze batwibwire witwa nde iradukunda ni kore nyaminka Miss Jennifer nawe witwa nde tubyo nitwa Ineza Anje Nikita Odente Sejo Kumungu Makale Jasimini Indo amazina yanjye ni Uwamariya Oliver nshubanzi ku izina rya mama Nicole kuko ari we mwana mukuru hari ukuntu nyine abantu muri iki kinyejana basigaye bitwa mama runaka ugasanga amazina kenshi ntabwo akunda kumenyekana benshi ubanzi ku izina rya mama Nicole mama w'ibikomangomakazi abana banjye mba nabatonesheje cyane abantu benshi bajya bakunda kuvuga ati mama w'ibikomangomakazi amazina yabo yavuye he nyampinga igikomangomakazi umwana mukuru nkimara kumubyara kubera ko uri kubona ko yavutse afite ubumuga bw'uruhu yajyaga akunda kuza akambwira ati mama banyise nyamweru nkamubwira nti hoya uri nyampinga ahubwo nzakujyana no kwiyamamariza ubumisi ajya akunda no kugenda nk'abamisi akabyigana ndamubwira nti ugomba kuzaba nyampinga nibwo rero namwise nyampinga nkimara kubyara uyu mwana wa kabiri nararebye nsanga ntaramwita nyampinga kugira ngo bibe bisa ndavuga inti reka ndebe umwana utoneshwa kuri iyi si uburyo umwana witabwaho ni igikomangoma cyangwa igikomangomakazi ibwami rero ni gutyo namwise igikomangomakazi kuko yari umukobwa none se reka dusubire inyuma gato twe kugera tutaragera ku abana bafite imyaka uyo biragara abafite imyaka ingahe uyu ine barakurikirana nibo bantu ufite bonyine nibo ukima umuntu yatwite amezi icyenda agashira abafite amashyushyu yo kubona yibarutse umwana abenshi baranasenga mana uzampa umwana muzima ukeneye kubona umwana mbese ushimishije uteye ubwuzu udafite imenge nje nicyo buri mubyeyi wese aba yifuza kubyara umwana wawe bwa mbere ari umwana wawe wa mbere akaza asa gutya Nicole asa abadukurikiye nkawe bifate nabi no kugira ngo tubanze turebe amarangamutima twigishe n'abandi bafite abana bameze nkawe mama niko wumvise umeze ute mu mutima wawe byarantunguye byaneshoke nk'umuntu uwo ari we wese ubonye icyo kintu atateguye atateganyije ntabwo ari ibintu byari bisanzwe bibaho muri famiye ni ibintu nanjye ubwanjye ntatekerezaga cyangwa ngo nanabirote no mu nzozi naratwise nk'abandi babyeyi mfininga kuba ntwise umwana wanjye w'imfura papa wabo mwari kumwe wari warashatse nari narashatse twari kumwe njya ku gise maze kujya ku gise ndabyara maze kwitsa umwana nsanga asatyo gusa ntabwo nahise mbikurura ko asatyo ahubwo nagize ngo uduhinja twose tuvuka dusa gutyo natwangira kwisa tugahindura n'abaganga nta kintu bakubwiye
abaganga nabi babajijeho barambira ngo hari igihe umwana avuka asa gutyo ngagahinduka cyangwa akazakura gumyeje ameza atyo abaganga rero ntabwo niyo nabyaye kuri centre de santé ntabwo bambwiyeho ibintu byinshi ahubwo nahuye n'urugamba rukomeye maze kugera mu muturage aho mu rugo aho nari ntashye nibwo usa nk'aho abantu nyine basa nk'aho bagiye bavuga amagambo rimwe na rimwe akankomeretsa akitura muri kwa kundi ntahise niyakira nyine urumva umugabo wanjye abantu baragendaga bakamubwira bati wabye umugore wawe yabyaye umwana usa gutya abandi bakaza ntabwo we yamurebaga se yaramurebaga yaramubonye ariko urukumva nyine yaramubonye nanjye ndamubona abantu baza gutera umwana bagatangira kuvuga bati yabyaye umwana usa gutya wakumva abantu babivuze no ntukumva bibumbye birongeye biguteye igikomere rero nasenye isengesho ndavuga impanume gukomera no gukunda umwana wanjye kandi byakire burya rero umugore umwana wese wabyara uko yaza ameze uko yaza adakomeye mu mutwe yaza afite inenge umubyeyi w'umugore igisibora cyumvise umwana uramwakira umubyeyi w'umugabo papa wabo yitwaye ati papa we akimubona bwa mbere hari ikintu kimwe nize ku bagabo ntabwo abagabo bakunda kugaragaza amarangamutima yabo ba mama umugabo wanjye yaraje kugura umwana yari yanzaniye akantu ko gufata arangije arataha nsiga kwa muganga tugiye gutaha nyoherereza imodoka yo kuza kuntwara turagenda tugera mu rugo nta bintu byinshi yangaragarije siyangaragarije umubabaro ntiyangaragarije ibyishimo byinshi ntabwo yakuganirije ati mugore wanjye dore tubyaye umwana umeze ntabwo twabiganiye ntabwo twabiganiye yo guca gusa haciyeho iminsi abantu kubera bajyaga bavuga bati umwana kugira ngo avuke ase gutya bisaba kugira ngo mu muryango abe haravutsemo umwana usa kuriya ngeze aho ndabimubaza ndamubwira ntese mu muryango w'iwanyu hari umwana yenda waravutsemo asa koko twebwe iwacu ntawe mpazi mu gisekuru cya vuba arangije arambwira ngo nyirasenge afite umwuzukuru usa gutya we wari mukuru nyine ubwo aruta abana banjye ari barebimbwira ndavuga intoki kumanza koko wenda ibyo abantu bavuga ko bigenda bituruka mu miryango wenda koko bishobora kuba ari ibyo urumva ko we bishobora kuba bitaranamuteye ikibazo kinini kuko bwa rubwa mbere bigaragaye mu muryango turacyakomeza urugendo uratwihanganira umwana uramwakiriye akajya kubwira amagambo bamubwira umwihimba izina nyuma y'imyaka itatu uravuga utureka nkurikiza umwana nawe aza asa atyo ubundi ntabwo bikunze kuba biriho ko ubyara umwana ufite ubumuga bw'uruhu ngo baze ari barenze umwe mu muryango ariko wowe baraje n'umukurikiye aza ariko ameze byo wabyakiriye gute nkimara kubyara umwana mukuru nk'umuntu mbese nyine nagiye ninjirira nkakunda kubaza amakuru y'abantu nkajya mbaza ndangira amashyirahamwe babamo njya kubyara umwana wa kabiri nari narahawe amahugurwa y'impamvu iba yabiteye kugira ngo umwana ufite ubumuga bw'uruhu avuke ndetse haba hari amahirwe ko ushobora kongera ukamubyara cyangwa ntumubyare byose birashoboka mu gihe mubana mwese mudafite ubumuga rero nkimara gutwita ndabona umwana wa kabiri nari mfite poropoze ebyiri ko ashobora kuza asa nk'umukuru cyangwa agahinduka rero nkimara kubyara umwana wa kabiri ntabwo nongeye kwikanga cyangwa ngo nkomereke nk'uko byambayeho bwa mbere ahubwo byaraje birankomeza nabwo bwa mbere nafotoye umwana wanjye mushyira kuri WhatsApp mushyira kuri Facebook abantu bati wabyaye umuzungu ni n'uwa mbere ahubwo ni umuzungu kuko nari maze kubyakira numva ndi fiyeri yabyo niyo mpamvu navuze ngo nzakora uko nshoboye kugira ngo abana banjye bazagire ubuzima bwiza babeho neza bishimiye kandi bazakure babona ko kuba baravutse bafite ubumuga bw'uruhu nta kintu na kimwe bibatwaye ku buzima bwabo rero maze kubyara umwana wa kabiri narakomeye ntabwo nongeye kugira ikibazo nk'icya mbere abantu bamwe bajyaga bavuga bati umwana wa mbere ashobora kuba yaraciye inyuma umugabo bamaze kubona mbyaye umwana wa kabiri rero ntabwo bongeye kubibaho na papa wabo yakomeje guhagarara gitwari nk'umugabo nka papa w'abana ubwo rero umugabo wanjye nta kibazo kindi twagiranye twaragumije turabana kugeza uyu munsi gusa hari igihe cyagezemo hagati mwitinda y'umwana ntitwamerana neza tugirana utubazo ariko twarakemutse ubungubu ibintu bimeze neza mama Nicole icyo mbashe kubona cyo nk'uko wabivuze urakomeye kandi nta n'igitangaza kirimo abana n'abakobwa beza ngira ngo murababona benshi b'ibyamamare bafite ubumuga bw'uruhu kandi bakabasha kubyitwaramo neza bakabasha kubaho mu muryango ndetse n'ibindi aba bana challenge wagiye uhura nazo imbogamizi wagiye uhura nazo wenda muri quartier wagiye utubwira ko abana babwiraga amagambo atari meza akagukomeretsa ariko byibuze uyu mwana amaze kugenda akajya mu bandi nawe hari icyo agenda ahura nacyo Nicole ni mukuru Nicole uri umukobwa mukuru ufite imyaka ingahe mami irindwi wiga mu kangahe mu wa kabiri primaire abana mwigana se babona ko udasa nkabo ni iki kikwereka ko udasa nkabo se ntabwo nyiza
ntago kizi kandi mukanya amaze kumbwira ngo urabizi kudasa nkabo ariko urabizi kuri nyampinga urabizi kuri nyampinga ya reka tuganire ku bijyanye n'impano zabo turaza kugaruka ku bindi nyuma aba bana bafite impano itangaje turaza kuguha link abo hasi ibyo bakora mama niko nti cyaguteye gushyira abano bana bawe mu bijyanye n'ubuhanzi nyimara kubyara uyu mwana mukuru mutoya ukurikira uriya mukuru naramubyaye gatangiye kumenya ubwenge gatangiye kujya kavuga nkajya mbona gakena n'uyu kakaza kakampamagara ngo mama mama kakaza ubwo nkitaba nk'umuntu ugiye mbese ugiye gutabara numva byacitse nguzi ko nikora ariko nsakuriza mu nda hakandya nkahita nseka nkahita avuga indi ni gute umwana gusakuriza mu nda hakakurya noneho mva nikore nda yavuga utuntu twishi namubwira inkiko ariko wagira kugira umunwa munini nkamubwira nikita kambwira ngo mpango ngewe ngo nta munwa munini ngira niwe ufite umunwa mutoya nkajya mbona bakora utuntu mbese noneho uyu mwana wanjye mutoya keka yicara agasubiramo indirimbo ya Israel Mbonyi yitwa ngo amaraso yamenetse ngo yankuyeho urubanza ngaho turirimbire rero nabaza turirimbire ngo yiririmbe nikita ngaho ririmba neza cyane nkuko wabitezeranije ngo ririmba amaraso ririmba cyane uvuga uriya muntu yumve sibyo ngamaraso yigeze no kujya ku ishuri icyo gihe ndabyibuka baramubwira ati nikita ririmba rwanda nziza kubera abo bana biga muri naseri barabibwira ngo ririmbe rwanda nziza ngo uhoye nshaka kuririmba amaraso umwarimu biramucanga bati ngo iki bati nshaka kuririmba amaraso aba barayiririmbye bamurikodinga akavideo gatoya barakanyereka ari kuririmba amaraso mpita numva ni ibintu binkoze ku mutima yamaje kuririmba ngo amaraso na rwanda nziza arayiririmba rero mpita ngira agatekereza ndavuga intege aba bana banjye ukuntu bajya bicara bagacara neza sheri ukuntu bajya bicara bakaririmba indirimbo ukuntu bajya bicara bakansetsa kera ndi umukobwa najyaga mpimba imivugo mpimba amakinamico nkahimba indirimbo nubwo ntari mfite support cyangwa ikindi kintu kinsunika byari ukuntu umuntu aba yaravukiye ahantu hasa nkaho nyine hari hasi cyane ku bintu byo akora cyangwa imana afite ntabona ikintu kizishyigikira njyewe rero nahise mvuga inti aba bana banjye nshobora kuba gufata impano ndimo n'impano nababonyemo nkabifatanya tukabibyaza umusaruro nibwo rero nahise mfungura YouTube channel mvuga intera nzajya mbaye mu ndirimbo bujya muri studio mbona ibintu byo guhimba indirimbo biri bishobora kuntwara amafaranga menshi turaririmba mu kanya ngaho reka maze ndagize kuvuga sibyo ndavuga inti indirimbo zantwara amafaranga menshi kamanze nshaka ikintu cyazamura cyane urabizi ko iyo ugiye kuri YouTube ntabwo uhita utangira guhembwa ni urugendo rurerure cyane rusaba gukora cyane ukabona urunyanze nini gukurikirana cyane ndavuga inti reka njye mfata telefone yanjye mfate utu videwo noneho tutweditinge tudushyireho nuko mpita ntangira nyo namanje gufungura cyane ntazi ko ngiye kujya nshyiraho videwo naramanje nkajya mfata ibiganiro nka bya prodinga nkabishyiraho noneho nkavuga inti ibi biganiro impamvu nafunguye YouTube channel ni ukugira ngo abana banjye nzagaragarizeho impano zabo ikindi bizatume abandi babyeyi bafite abana bafite ubumuga atari n'ubw'uruhu gusa ntibazongere kwitinya ngo bumve baraheranwe bazirekure bumve bakomeye nanjye n'abana babo bareke bisanzure kuko niba narabyaye umwana ufite ubumuga bw'uruhu sinkomere umwana wanjye se azakomera ate yabona ngiye ntariyakira ariko kuba nariyakiye bikankomeza nkaba nkomeye nanjye nzakomeza abana banjye kuba abana banjye kubera ukuntu abantu bakurikirana kuri YouTube bakina utwo dukomedi byageze nyuma nyine ntajya gukekeraho udukomedi abantu barahura nabo nikore bati afande mu polisi bagahura nabo mucamanza gakira ari umucamanza bakabasuhuza babaye abastari nta muntu kivuga ngo bafite ubumuga bw'uruhu se batangazwa n'ukuntu bavuze basa ariko kuba bafite imana ni n'abahanga nikore ajya buwa mbere akaba uwa kabiri n'umuhanga mu ishuri
Uyungu yuretse ko wenda baje batamuhabira ariko nayo numuhanga ibiboroshere barabizana babahabira ati ariko itari himyanye iri hamabara ariko ukabona ko ibintu yabikoze babiboroshere ibiboroshere biri hamana tukabona yabyujuje ubona ko ari abahanga bafite mu mutwe afungutse ibi bintu dukora rero bituma banafunguka mu mutwe cyane Imana rero watangiye ku develop ryari uratekereza uti ngomba kubikora nkakora kimwe biko ufite linki zitandukanye twaza gushyiraho linki aho hasi kugira ngo udukurikiye uze kubasha kwinjira muri iyo linki unakore subscribe kuri channel yabo channel yabo itagute channel yabo nubundi yarabitiriwe yitwa Nicole and Nikita Nicole and Nikita ubashe gukurikirana ibyo bakora no kubaha support no guha mama wabo support kuko kubyara umwana ufite umumuga ukamurira ukamukunda ukiyakira narwo nurundi rugendo nkuko Manikita Manikore yavuze ati nujye ubyara umwana utameze nk'abandi ubanze ukomere kugira ngo n'umwana wawe nabanze akomere dusubiye inyuma gatoya ku byerekeranye na challenges wagenda guhura nazo ndetse amagambo akubijyanye n'ibyo kuririsha umwana no kumutunga no kumufata no kumu nkamukanzwe cyokorera ikiganiro ahantu gatubwira ati hano ntago biri bukunde ko hari izuba ntago bari bubashe kujya wenda bareba muri kamera neza ibyo byose kugira ngo ubashe kubikora ku mwana wa mbere wa kabiri yaje aramaze kugira experience byagutwaye igihe kingana iki byagutwaye energy zingana gute urumva byanwaye igihe urumva nkimara kubyara uyu mwana ntabwo nari nzi ko izuba rimwica ntabwo nari nzi ko izuba ribabongamira cyane ariko abantu bakega bakunda kwimbwira avuga ati uyu mwana ry'umutwikira izuba rirabica cyane rikabangiriza uruhu icyo gihe n'amavuta yo kubasiga wajyaga kuyagura muri farumasi ugasanga arahenda afite n'urubwiza cyane agura 12,000 ngeze aho icyo gihe ntangiye kujya mu mashyirahamwe bakega bayaduha rimwe n'imwe abahawe iminsi mikuru bakayaduha ariko ikintu cyangoye cyane kikangora cyane ni amavuta yo kubasiga mu gihe tutari twatangiye kuyabona kuri mituweli ubu ngubu dusigaye tuyafatira kuri mituweli ndashimira leta y'u Rwanda cyane yatekereje ku kibazo nari mfite kinkomereye cyane ubu nsigaye ngenda nkishyura 220,000 nk'ibisanzwe bakampa icupa ry'umwana buri kwezi nkajyayo ubwo ndagenda nkishyura 440,000 nkazana amacupa abiri rero ndabashimira cyane rwose by'umwihariko ugomba kugira amavuta yabo yihariye yava amavuta ni amavuta agabanya ubukana bw'izuba ku ruhu rwabo ubona ko ayo mavuta yanditseho ko agabanya sekat pulusi y'imirasire y'izuba ndayabasiga ubundi no ku ishuri ubu nayajyanyeyo kubera biga bagataha ku mugoroba ku buryo saa sita haba hari umwarimu ubitaho ibyo byose ni ibintu byagiye bintwara igihe cyo kubitekerezaho kuko nta wundi muntu nabireberagaho ariko natekereje ndavuga nawe kugira umwana wanjye ajye yigwa ku ishuri ataha yabaye umutuku cyangwa yasadutse reka ngende nshyire amavuta ku ishuri banshakire umuyobozi anshakire umuntu kuko ntabwo biga ku kigo kimwe yiga muri primaire yakiga muri nasari ndavuga nti baranshakira umwarimu uzajya umwitaho mu gisiga amavuta saa sita n'ahandi gutyo ikindi ku ishuri ntabwo bareba neza bisaba kugira ngo wicare ku ntebe y'ishuri iyo bagiye gukora ibizamini hari igihe rimwe na rimwe ibizamini bimutsinda kandi atarukwaye binaniwe ariko atarebye ku kibaho ngo arebe neza bamuha ikiboroshire cyanditseho ibibazo agakora areba mbese ubwo bisaba kugira ngo nagiye ku ishuri ingana na directeur ndamubwira ndagira ngo uyu mwana wanjye ureke ajye yambara ukubona ko bambaye ibintu by'amaboko maremare y'amapantaro ndabibambika kugira ngo izuba ryere kubica umubiri wose n'inifomo y'ishuri rero bigana amapantaro amashati y'amaboko maremare ingofero nka gutyo byawe ubibona bambaye rimwe n'imwe nkunda no kwambika rinete kuko rinete zibafasha kugira ngo barebe kuko nabo n'imirasire y'izuba yere kuba myinshi ubwo rero ubumenyi bwose wabukuye he bwo gutekereza rinete bwo gutekereza ko ugomba gutwikira aha ngaha ku buryo hatagera izuba bwo gutekereza ko ugomba kubasha amavuta ku ishuri ku buryo namara no gukaraba ku ishuri asigwa amavuta ye ni he wagiye ukora ubwo bumenyi na baraduhuguye aho baduhuguye baduhaga amabwiriza ngendegwaho kugira ngo tuzite kuri bano bantu afande ngo bimeze bite ngaho nkinira gatoya kwa nabibonye kuri YouTube uri gukina uri kubwira umuntu ngo kandi wamubwire za bintu ukina muri reka mubaze kugira ngo abyumve niko tujye gukina ka kandi ndi mu modoka uri kuvuga ngo iyi modoka ntago iva hano ngo utangire umva shofe ugiye gukina nk'umuntu ugiye kwagitinga nyine tumva tayari twagiye none se ko natakibuka nitugakina urakibuka ndagiye ndagukomeza ngaho utangire ngo shofe uri gutekereza iki regura vamo none se yafande ubu ngubu uri kubona ni ko nari ngiye gusezerana uri kubona ni ntajya gusezerana biragenda gute ubu ngubu ndaguma ahangaha koko uri kubona umugabo wanjye yantegereje yambuze imodoka niguma ahangaha ndagenda gute none se muko urabona hano ari inyoni zaneyeho
nyine ndabona ko atari inyoni zaneyeho ndabona ko ari amapeti wakwihanganye ko kukambabarira ukareka nkajya gusezerana koko wambabariye wambabariye oya oya iyo ni imiteto y'abasivili niko umaze kukwibagirwa koko Ikintu mbona cyo nkanjye ku rugero rwanjye ntabwo narerewe muri famiye kuko papa wanjye yapfuye ndi mutoya sinarerwa na mama nza kuza kurerwa na kaka ariko nabwo yandeze igihe gitoya ariko nifuje kuba byibura narerwa na famiye inkunda papa mama banyitaho mu buryo bukabukomeye aba bana banjye rero njye mbagerageza kubitaho nkareka ngaro kuba mama wahubwo nka mushuti yabo rero ikintu mba numva kiba cyiza ku mwana nanjye nakifuje kuba cyari kumbaho ndi umwana ni ukuba famiye nari nakuriyemo yari bukunde cyane icyo kintu gifite ikintu cyongera mu mutwe w'umwana no mu mikurire y'umwana ndetse no mu mitekerereze y'umwana iyo umwana avutse akaba atarahisemo kuvuka gutyo avuka afite ikibazo nimumukunde bimutera shoke muri we bituma yiheba ashobora no kuzaba umuntu w'umunyamujinya uhora yarakaye kubera ukuntu nyine bamumufata rero njyewe nkimara ku kubona ko abantu bose basa nkaho banyihaye kuba narabyaye abana ntahisemo njye ntihaye njye nahisemo ubwanjye kurwana urugamba rwo kugira ngo mbakunde kandi abantu bazarangira nabo babakunze bagendeye ku bw'urukundo nabakunze rero igihe cyarageze nkajya mfata utuvideo ndi ko turi gusekana mbere yuko dutangira kura komedi njye kiraho utuvideo twaserebuye turi gukina turi kuganira abana kuvuga ati dukunda ukuntu wita ku bana bawe ahubwo batanze nk'igikombe nizere ko bama nk'igikombe cy'umu mama wita ku bana kuko mbana mbikora ndabikora cyane kandi mbikunze bindimo urumva kandi ikintu mbikorera cyane mbikorera kugira ngo abana banjye byibura no kuba baravutse basa gutya batazakurana igikomere cyo kuba baravutse basa gutya Nikita bigenza bite Niki ushaka iki ushaka iki
munda ari kukurya pole pole mukanya mukanya turagenda sibyo ya Nicole ukunda gukina filime urabikunda urifuza ko byaza kugeza kuki byaza kugeza hi byaza kugeza kurindi ubundi ukina filime wabukunda Ngabwira abakinnyi uzi bakina filime. Harimo Bwenge. Ehe. Nande. Ewibuka Nyakso. Nyakso. Ibuye abakomediye bagenzi. Patina. Ehe. Patino. Umva wifuza gukinana nande muri abo ngabo wumva ukunda yaguhamagara akakubwira ati wumva ukunda akakubwira ngo Nicole ngo dukinane filime ugahita ugenda wumva arindi Bwenge uramukunda cyane aguhamagaye ngo mukinane wahita ugenda sibyo Bwenge ngira ngo yabyumvise yariya muri kamera yanjye yes mama Nicole tutungana ku musozo kugira ngo abana bajye gukina ndere batangiye no kurambirwa ariko icyo twe tugamije hano kugira ngo bano bana tubashe kubashakira support yo gusupporting ibikorwa byabo bakora n'uwakwifuza kugira icyo yabafasha kugira ngo impano yabo itere imbere turaza gukiraho nimero hasi ya mama Nicole ushaka kuba wagi wa muhamagara ukagira icyo n'umwe twabashyiraho iya telefone y'akazi ukaba washaguhura nawe ugahura na mama Nicole akakuganiriza niba yifuza guteza abana be imbere bakaba urugero ku bandi nuko yabona ibyo bifuza byose bariga babayeho neza ariko aravuga ati ejo n'ejo bundi nabo bazagirira igihugu akamaro na wa mubyeyi wabyaye abana bafite ubumuga ubwo aribwo bwose ye kugira ipfunwe icyambere banze kuri subscribe kuri channel yabo yitwa Nicole and Nikita urebe iyo link irimo aho ngaho ira aho ngaho hasi urebe ibyo bakora numara kwa subscribe urabo bahaye inkunga ifatika ikindi ushobora no kubaha inkunga yo kuvuga uti ndabakurira ibikoresho ndaba supportinga kuri iki mama Nicole ndamufasha iki ese wundi muzo usanga ukora iki kindi uretse gukina amafilime nkari muzimba busanzwe ndadoda ubu binyinda bambaye niyo mba nadoze ndashimira Imana ko yaranyemereye ko nkaba umudozi byibura nkaba mbadodera bitampenze ku rundi ruhande kadodo n'amariba yukagurisha ukabona udufaranga byibura two kumfasha uretse ko ikintu mba numva nifuza cyane hari ukuntu uba ubona nk'umuntu wenda ku muhanda ari kugenda agasaba gutya ukumva wenda ushobora kuba hari ikintu cyakunda wamuhereza kugira ngo byuruhe ikintu kizamubyarira umusaruro igihe gihoraho aricyo wakamukoreraho kugira ngo umuhereze mu kiganza njyewe icyo nifuza ni ukuba baza bakansapotinga bagakurikirana ibikorwa byacu byibura bikazanyinjiriza cyangwa wenda hari umuntu nk'ubwo nta kamera tuba dufite nta bindi bikoresho tuba dufite by'ibanze uretse kuba dukora mbere najyaga nkoresha telefone ubwo biri kumwe n'amafaranga ubu kamera wayikodesha ntabwo natangira kwishyurwa uretse ko yabaye monetizo bari kugenda hajyaho duke ya ariko bizaza mfite icyizere nk'umuntu wenda wakwifuza kugira icyo nsabira mama Nicole urumva ari nk'umudozi dushobora kumukorera toriye nziza ifatika maze akazava nk'amafaranga ashora muri YouTube channel hano kandi kuvuga umuntu uwo ari wese wari kino kiganiro akavuga ati reka musapotinge wenda mugurire kamera yo gukomeza kuyikodesha maze ajye ashaka gusa umuntu wimwisha kuyikoresha kugira ngo abashe kuaplodinga ibintu byiza kandi bitanga umusaruro bigira n'akamaro ikindi wasaba abakurikiye cyane yacu neye ikindi nabasaba hari ukuntu wenda umuntu ashobora kureba nka komedi tuba twakinye mba nifuza ko uba ari umunsi wanyu hari ikibazo kirimo wanyandikira mba nashyizeho nimero yanjye iri kuri WhatsApp iki hari igitekerezo ugize wanyandikira hari icyifuzo cyangwa inyunganizi ugize wanyandikira haba hari support ufite nabwo wayiduha nifuza ko abana banjye bazabaho mu buzima bwiza kubitaho ubwo ndabishoboye mu bushobozi butahambaye cyane mfite byo ndabishoboye ikindi ndi kumva nifuza ko babaho neza mu buzima busanzwe bakiga neza bagakura neza n'impano zabo zikabateza imbere bakadukurikirana cyane bakajya basheringa ibikorwa dukora kugira ngo bikurikiranwe cyane ibyo ngibyo ndabizi hari aho byatuvana ndetse n'aho byatugeza iyo niyo support ko batanga support mu bijyanye no gukina amafilime wenda bakora nk'ariya tujya tubona kuri YouTube papa wabo ntabwo yari akagera ku rwego rwo kubyumva cyane gusa wenda nk'iyo amafaranga yambanye makeya mbona hari ikintu nkeneye nkamubwira arama arakavuga ati agira agenda ushyiremo ariko uzayampa nzayagusubiza ariko kuguriza kugira ngo niyo tiba itagira kwishyura menshi uzamwishyure
папа Николе. TK Big Sister Mama Africa, Queen of the Mic. Ciao.